Gusturebye bya hanini ikintu cyambabaje kura wenda navuga ati byiburi ya paturi kumwe hari ikintu yari kumbwira kuko akenshi yaravuga ati ndashaka gupfa turi kumwe ndashaka gupfa twicaranye akakubwira gutyo yego kuko urumva no kumurwaza nta hantu najyaga ako agiye gupfa muratandukana turatandukana wenda hari wari umugambi w'Imana nta wamenya ubwo nibyo nabyo birankomerera cyane wumvaga ko hari ikintu aba yarakubwiye yego warabyakire se nibura ko yagiye atakubwiye ijambo yashaka kukubwira gusa muri iyo minsi amajije kugenda muri iyo minsi amajije kugenda kuko nawe urumva ntago yishimye kubera ko agiye muri iyo minsi tutari kumwe ariko bajya bavuga ngo kurota umuntu witabye Imana n'ibibi ariko nasanze atari bibi wenda biterwa mu buryo wabibonye yego muri iyo minsi yaciyemo nk'icyumweru twaraganiriye yarapfuye yarambwiye ngo nahise mubwira uburyo abantu bamwe na bamwe baje kumushyingura mubwira b'ingenzi arangije arambwira ati hari amafaranga nari nabitse wayabonye ndamubwira ati amafaranga nayabonye muraganira gutyo ako mubyeyi akambwira ati mwana wanjye jya usenga ambwira ati Imana nizo izakwishyura amadeni n'izakurera abana n'izagukora buri kimwe cyose wifuza ati ndakwinginze jya usenga ntago nahitaga muhakanira narikirizaga ngo waze Imana kuko ibi bintu ndi kwigaraguramo ubu buzima ndimo ubu koko nirihe sengesho nasenga ukanyumva ahubwo aho kugira ngo mvuge Imana ngahamagara umutware wanjye nkambwira intambara zose ndi guhura nazo ibigeragezo ndimo nkambwira ikaze mu kigani inkuru yanjye ikaze muri Sunday Park by'umwihariko ndakubwira ngo kure subscribe kugira ngo dukomeze kugenda tubana mu bigano byacu bitandukanye hano kuri inkuru yanjye hari benshi cyane tubana ariko ugasanga ntabwo wigeze bakora subscription so niyo mpamvu kubwira ngo yikore kano kanya rero twibanire umunsi ku munsi muri iki kiganiro ndi kumwe n'uyu muvandimwe mu nkuru yanjye muri Sunday Park Jardin nziza iri hano mu mujyi wa Kigali yitwa Godance Godance tugwaye ikaze mu kiganiro inkuru yanjye murakoze cyane hagira indi niri niyitegeka Godance ndakubona usenyema de pere yego mbaza uti wigoye niki urwaye se wibona urakeka iki agatambaro agatambaro ikanzu ndende adepero hakunda cyane ndakunda haragufashe yego hagufasha mu kwikunda mu kwiyakira cyane ya ufite inkuru y'urukundo wabayemo kuva uri muto kuza kugeza bitagenze neza yego reka wende tuvuge nuko niryo geno Imana yegeni yego tuba tugomba no kwakira ikibazo nuko tutabimenyera ikibazo nuko bitamenyerwa goda inkuru yawe rero y'urukundo itangira ryari katangirira hehe hamwe nande wenda nahera muri 2009 kuko nibwo naje Kigali naje Kigali nkora akazi ko mu rugo ariko muri uwo mwaka nibwo nahise mpura n'umutware wanjye turamenyana turabana turabana tubana neza 2010 nahise mbonamo umwana na 2015 mbonamo umuhungu 2016 nabwo mbonamo undi mukobwa na 2017 ubonamo undi mwana ubwo nabana bane umuhungu umwe n'abakobwa batatu yego ubwo rero byageze muri 2020 mu kwezi kwa mbere abana tutatu batangizaga rideni babandi batatu ariko umukuru yaragiye kwimukira mu wa gatatu primaire aho rero niho hahise hazamo na covid imirimo imwe barayifunga amashuri barayafunga ubwo rero aho ngaho niho ibintu byahise biba bibi cyane nibwo namubwira ati se ko amashuri bayafunze kandi imirimo ukabona ifunzwe reka twubake mu cyaro arangije avuga ati suko ni gute nzabukubiri n'abana bigashoboka
ariko ubwo nsubiye inyuma gatonya kubera ko imirimo bari bayifunze abantu bose bari muri guma mu rugo hari ukuntu abanyesi bo baje bavuga ngo dushaka kwandika abantu bakeneye kwitahira bangezeho ronge ndababwira ati ntago nakwiyandikisha umutware wanjye adahari naza ndamubwira azabarebe ubwo rero yaraje ndabimusobanurira arambwira ati se wowe ubyumva ute wabashubije ngo iki ndamubwira ati nanze kugira ikintu mbabwira kubera yuko udahari kandi urabizi nta kintu njya nkora ntakubajije ubwo rero nibwo yambwiye ati ntago nakwemera kuko nambwiraga ati ngereka ngende njyane n'abana kuko mama yarampamagaraga akambwira ati mwazanye abana ko bafunze mukareba ukuntu mwakwiyandikisha muri abo ko turi kumva amakuru arangije yambwiye ati ntago nabukubiri n'abana ntago ibibazo byatuma tubukubiri kuko igihe cyose umusirikare arwana urugamba akarutsinda atugoro nimborara muzaborare nimbwirwa mubwirirwe ariko ntago nakubiri n'abana yego ubwo rero byageze mu kwezi kwa gatanu nibwo imirimo imwe yari itangiye gukora ndamubwira ati reka twubake mwemera ko twakubaka mu cyaro nabwo arabyanga ati ntago nakubiri n'abana ndamubwira ati rero dore amashuri hano barayafunze kandi na garidiyene urabona zirahenze urumva gutangiza abana batatu garidiyene reka twubake mu cyaro abana bariho biga nawe ugume inaha i Kigali uzajya uzi uko uzajya ubona umwanya aravuga ati kuko nakubiri n'abana bigakunda ndamubwira ati nyamara ubitekerezeho uzasanga byakoroha ubwo haciyemo iminsi numva arabyemeye ati nta kibazo ubwo twese dupanga kubaka dupanze kubaka rero nibwo tugeze kuri fondasiyo fondasiyo barayizamura ariko arambwira ati se ko dufite igishyika cy'uko ejo bashyira muri guma mu rugo cyangwa se bakongera bagafunga nta kuntu wakubaka amafaranga muri icyo gihe rero nibwo yahise atangira kurwara ararwara ubwo urumva dufite abana bakeneye kurya ubwo twese tujya kwa muganga twagiye Kacyiru Kacyiru bahita badutransifera tujya Kibagabaga ahubwo tugeze Kibagabaga nibwo yambwiye ati se inzugi we yashakaga mitarike ndavuga ati rero hari urugi rwa 15 reka tuhari rwo dushyiraho ubwo urumva twakije hebyiri ariko uzikura ndamubwira ati 26 uba ariyo nca kubera ko n'inzugi uzazikora ubwo amadirishya naho tuyageze harambaza ati se ubwo amadirishya turashyiraho yangana gute ndamubwira ati rero dufate idirishya rya 5 wowe ubuzima numara kugenda neza uzagenda ubikora uko ubyumva ukumva bari baduhaye ibitaro mu bitaro twahamaze ibyumweru 3 ubwo mu byumweru 3 ariko akavuga ati sinzu bigeze hehe umuriro ndamubwira ati rero kwa ko nturanye n'ababyeyi banjye reka dukurureyo twe twese tare ariko umuriro ugeremo mbese nkumva ibintu byose byagenda bigenda gahoro gahoro noneho byibura nyuma kuko numvaga nshaka inzu kuko gukodesha mu mujyi wa Kigali ahenshi uragenda ati turashaka ufite umwana umwe umusiribateri nuko ubwo rero nibwo yaramaze ibyumweru 3 urumva inzu nta mucanga nta sima ubwo nibwo yambwiye ati rero reka mbabwire bansezerere kuko ndumva ntazakira ubwo baramusezereye n'ubundi twabaga hari akagugu we igera kubwe ngo arumva atazakira yego yararwaye kise cyatuma agatekereza gutyo yararwaye bihaka yego ariko wenda kumva uko umubira wumva akavuga ati ndumva ntazakira ubwo rero baramusezera ngo bagaga ati rwose mwakabyaramwe mumbabarire munsezerere hari akazo narundarunze wenda mfata umuryango wanjye ngende nkushyiremo ati icyo cyonyine nicyo mbasaba ati icyo cyonyine ati kuko mfite abana batonye kwa muganga bari baramubwiye ko agiye gupfa oya we ni we wabyiyumvisemo we ni we yabyiyumvagamo kuko kuva twabana nibwo yararwaye ndetse kuki abaganga batamubujije amubwira bati umeze neza reka tukuvurikire uzajya gufasha umuryango wawe wakize sinzi niba wenda hari barabimuganije kuko hari ukuntu abaganga baza ati musohoke kabase kuki mutareka ngo tuguma ahanga sinzi wenda hari ibyo bashaka kubaganiriza ntago namenya ubwo rero barangije nibwo bamusezereye ariko ubwo urumva nyine yambwira se tuzajya mu nzu nta mucanga nta sima ndambwira ati reka reka ibyo byihorera ibyo byiguhangayikisha twakoresheje icyondo hari icyondo kibumba abantu benshi barakeze urakeze yego ndumva yesu yego icyo baragisiga amatafari agasibanganya ku buryo waba uri kuri ukagira ngo ni umucanga ariko
wahagira ukabona siwe. Ndashaka kubaza wenda tukiri kuri iyo ngingo amaze kukubwira ati ndumva ntazakira. Kumva umugabo wawe mwakundanye wagukunze cyane mwarimu umaze kubyara n'abana bane bakiri bato mwese. Yego. Ucyumvise iryo jambo riturutse muri we. Umvise umeze gute? Ngiye kubera yuko yari umuntu utera borage, yari umuntu uganira cyane usetsa, numvaga ari nka borage ari kwiterera. Kuko no muri aho ngaho tutarajya mu bitaro yanyuzaga amakambira ngo ariko ngo mama Jongo ngo mpfuye abana ntago washobora kubarera. Umva nyine ni ibintu bya borage yuko kwiganira gucyo gusa. Ukamusubiza iki subwo? Ntacyo namusubiza ngo nahita nigira mu tundi tuntu nibereyemo nkisekera nkumva nyine ni borage. Ubwo rero mu bitaro nibwo bamusezereye ubwo nyine tujya kagugu n'ubundi ariko tuhageze nabwo biba bibi cyane tukajya tujya kuri Centre de Sante bakaduto nini tugira icyo tumara arambwira ati rero ntago byavamo reka nshaka ukuntu tumanuka muri yanzu twubatse ubwo rero nibwo yabanje amanura abana babiri na murumuna wanjye wari waje gusigarana abana aho icyo gihe turi mu bitaro baramanuka bagezeyo nabwo biba bibi cyane sestazijoro nkumva barampamaga ati ubu turagiye kwa muganga bari kumwe n'umubyeyi wanjye ubwo nibwo bukeye bavuye kwa muganga aravuga ati ibi ntago byavamo ntazapfa umudamu wanjye tutari kumwe kuko no mu burwayi yari umugabo uzi gukora cyane uzi gukora cyane ntabonebwe mu byo gukora ikindi agakunda umuryango wiwe akita ku muryango wiwe ubwo rero nibwo yavuze ati rero ntago byavamo reka muhamagare nshaka ukuntu amanuka no muri ubwo burwayi yaratekanikaga kuri telefone bigakunda nuko arambwira ati rero ubu tuvugana itegura imodoka ubiraje ari umugabo yego yego ubwo nyine kuko nari nzi ko ikintu avuze kiba ari cyo kandi ubwo kiba kiri muri kuraje ubwo nese mpanga ibintu vuba vuba ubwo imodoka ibiraje turamanuka twahageze saa sita z'ijoro tuhageze arangije arambwira ati ubu rero ubwo mbagejeje muri iyi nzu mana nushaka none uhita unyijyanira mutashye inzu kuko we yaharaniraga kuvuga ngo mbageze muri inzu byibura mbakure mu mujyi wa Kigali bakodesha akavuga ati ibyo ubwo mbagejeje muri iyi nzu nubwo idakoze nubwo bitageze gute ariko uko biri ubwo rero n'ubundi twaragumye tukajya kwa muganga iyo nzu twayimazemo ibyumweru bibiri ariko mu cyumweru cya mbere turi arambwira ati ariko mama Jose ubu mpfuye abana ntabwo washobora kubarera arambwira ati ariko se kuko ntabwo yari arembye ntabwo yari arembye kuko umuntu iyo arwaye aho ngaho akabasha kwiruka akabyuka mu bwiherero akabasha kwijyana wenda nko kumuha keya ati hoze ngo uherekeze ndabona gato ari umuntu uri mu bantu bagomba gupfa arambwira ati ubu mpfuye ntabwo washobora kurera abana numva nabwo ni burage nabwo ndisekera sinagira ikintu musubiza ahubwo nkambwa sibwo nk'ibintu buvuga koko nkamuha nk'urugero mu bitaro abantu uko bari bameze atabasha kubyuka atabasha kweguka ati ubwo urumva wowe uri muri bariya reka reka nuko ubwo nyine nanjye arangije aranyihorera ubwo ariko akajya anyuza amakambira ati mama Jose nubona mpfuye aba bana uzabarere neza buri munsi akakubwira akambwira ati mama Jose nubona mpfuye abantu uzabamenye we uzabamenye akambwira ati ndabizi bizakugora ariko nge nizeye ko abana bazabaho neza nkumva nyine ni burage nabwo nkumva gusa nyine nkasohoka hanze nkasenga ati mana ndakwingiza rwose pe ibintu ntago byabaho ntago byakunda ubwo rero mu cyumweru cya kabiri kuko mu kumurwaza nta hantu yemeraga konja namugumaga uruhande naba hari aho nyarukiye urumva umukobwa w'imfura afite imyaka icumi akambwira ati rero ubwo hari aho nyarukiye bwira Jose aze yicara ahangaha tube tuganira umukobwa wanjye ati kuko nanapfuye waza akavuga ati mama byagenze uko yambwiye uko nuko byari bimeze yashaka kukubwira ijambo rya nyuma yego yari yiteguye ubwo umwana nkamusiga bakaganira nawe byaramukomerekeje cyane umwana wanjye ubwo nahagera nawe akahita abona kujya gukina n'abandi bana ubwo rero ku cyumweru cya kabiri ndetse icyo gihe wenda tutarajya ku cyumweru cya kabiri muri icyo cyumweru cya mbere ari kwa muganga kuki atashakaga ko umuva iruhande we yashakaga ngo mugume uruhande sinkagira aha mbese uko avuze ngo ndumva mbabara ahangahe mbe nicaye aho ngaho niba avuze ati ndumva nshaka iki kuko no kwa muganga hari igihe ugenda ugatonda umurongo utegereje imiti waba utaragerwaho
umurwayi akabara guhamagara kuri telefone ati nyaboneka ngwino ngwino banguka ukagenda wahagira wenda ukavuga wenda ukatindu pamba barahanga handu bayemeza uko nguko nkambwa ati rero ihangana imiti naringiye kugerwaho wagera kwa muganga noneho handi watonze ugasanga bagushatse bakubuze ukongera gatonda abantu barwaje bihangane ko nako babyoroshye wowe nuva ngo cyago igihe cyose wowe ari wenda yari yiteguye kagomba gupfa kwa ati azashema umwuka ndaho nyine yashako agusezeho bwa nyuma ndese umwana warutubwe ko byamukomerekeje none uraza kwitubwira ariko ndashaka kumenya muri iki cyumweru cyambe navuga ngo umwana ari kumwe na papa nibiki baganiriye cyane ku buryo byagezeho bikomeretse umwana akwera ko mukuru urumva yarafite imyaka 10 niwe bakundaga kuganira urumva nko mu gihe runaka mu gihe cy'amashuri nko mu gihe cy'amanota akamubwira ati mwana wanjye ni inkera nzagukorera ibi ni inkera gucya na gucya ubu nubwo wenda twimukiye muri iyi nzu nzayikora neza nzayikora gucya mbese ibyo byose ugasanga nibyo ari kumuganiza kuko niwe yari mukuru urumva abandi bari batoya yego ubwo rero mu cyumweru cya kabiri nabwo mbona atangiye koroherwa mbona atangiye koroherwa akambwira ati ndumva nshaka kurya ndumva nshaka kunywa nkambwira ati pe kuko ubundi ntabwo naryamaga twararaga twicaye noneho muri icyo cyumweru cya kabiri mbona ntangiye kuzajya ndyama ngasinzira nuko ndafata inyamara rero ndabona wakize pe ndabona wakize arangije arambwira ati burya rero iyo umuntu agiye gupfa arakira yego iyo umuntu agiye gupfa agira apeti yo kurya iyo umuntu agiye gupfa mbese agira imbaraga ntabwo ati kose koko ibyo ni ibiki koko ubumbwira ibyo bintu ntabwo byagakwiriye rwose wakize ahubwo nkaho ati Imana ushimwe ni ukuri ndabona wakize ariko urumva ko ibyo bintu yari abimbwiye ubwo rero mu cyumweru cya kabiri nibwo yagiye gusenga kuvana n'abana nawe ne ntarabona ajya gusenga icyumweru cya kabiri yego ajya gusenga kuko iwacu urusengero turarwegereye ajya gusenga avuyeyo rero ariko yari umuntu uhora aharanira gutunga umuryango we wavuga ati muzicwe n'inzara ntakiriho tarika aha naba ndyamye nkibasha gutera umwuka reka reka ntimuzicwe n'inzara icyo urumva yakundaga urugo cyane kubwo rero nibwo yagiye gusenga arangije arasambwa ati rero mama Jose amafaranga amaze kunshirana ngiye i Kigali kuko aravuga ati uko nakwicara ku iseta si kimwe no kuba ndi hano ndagiye ubwo yari yiteguye mu gitondo ariko uwa mbere aragenda ku wa kabiri arampamagara ati yarampamagara anyweza amafaranga yo guhahira abana ku wa gatatu arampamagara ati ndumva byanze none ndagarutse ubwo urumva yari ari i Kigali arambwira ati ndagarutse mu bana ndaje ubwo nubwo yiteguraga gupfira mu rugo yego ubwo nuvuga ngo icyo gihe bafungaga saa mbiri z'ijoro ubwo rero arangije araza amajije kubuza bigeje nka saa moya hari ifunguro yakundaga ndangije ndaritegura nshyira mu isorori mu byibura asanga bigishyushye kuko yari asigaye arya ubwo bigejeje saa mbiri arampamagara arambwira ati rero hari ahantu kwa muganga anyuze ngo bamutunini two kwifashisha byibura ngira imbaraga zo kukugeraho ati none muganga arabyanze ati none rero yanze ko yanze kutumpata ahubwo bagiye guhamagara mbere hasi banjyana ibitari ku bitaro i Kabgayi bivuze ngo yararembye cyane yararembye ngo bamushyire ku mwuka ubwo ahita nk'umuganga ngo tuvugane ubwo muganga turavugana nyine ibyo agomba kwandika kuri transfer byose aramunsubiza ndamubwira ati se biragenda gute ko uri wenyine arambwira ati ntugire ikibazo mu gitondo turavugana nuvuga ngo nayo magambo yiwe mperuka ntugire ikibazo mu gitondo turavuga yego yego na magambo yonyine mperuka ubwo noneho nararyamye bigejeje saa 11 telefone ndayihamagara irasona bwa mbere mburunyitaba ubwa kabiri nabwo mburunyitaba ubwa gatatu nabwo mburunyitaba ndavuga ati buriya ahari buyibonere araza kumpamagara ubwo naho kumbe byarangiye yego ubwo ku wa kane yirirwa muri moroge ku yirirwamo araramo ntarabimenya ku wa gatanu nabwo yirirwamo
ariko hakaba ari mwene wabo uri Kigali nari nahamagaye ndamubwira ati rero duherukana tuvugana uko nguko none sinzi ukuntu byagenze numenya amakuru nyabone kuhita umbwira yego mu mutima se nta kintu wumvaga nje numvaga nkomeye numvaga nkomeye nkumva yuko nta kibazo yaba yageze yego ubwo rero saa 9 saa 10 nibwo mwene wabo yampamagaye kuko tukemuka simukadi yanjye yageze ikibazo irangije kugira ikibazo biba ngombwa ko mitangira simukadi nshyashya urumva nta bantu bari bafite nomero yanjye ubwo rero nibwo mwene wabo yampamagaye arambwa ati rero ibya papa Joye nabimenye ndamubwira ati yembwira rero byagenze gute arangije ampa ati uri he uri mu rugo ndamubwira ati yego ndi mu rugo arakupa abura uburyo yabimbwira arangije arongera arampamagara arambwira ati yewe ati amakuru ya papa Josette ntago ari meza ubwo nahise mvuga ati buriya rero aranashonje akeneye uwo mwitaho ati buriya arashonje ubwo arangije arambwira ati papa Jose byarangiye ndavuga ati oya ndavuga ati oya none se wahageze bimeze gute ati aresimukadi yindakoresha ati niyo yagiye duhamagara kuko yapfuye ari wenyine telefone inini barayimwebye ariyo yari irimo simukadi ari mu bitaro yego aho ngaho yari wenyine bayisanzwe baya telefone nini eriyo simukadi zwi niyo bibye ijyana na telefone simukadi tazwi niyo yasigaye kuko henshi usanga abantu bakorera usanga amazina yaba atariyo ari kwirangamuntu yego nuko ubwo rero niko bagendaga bahamagara bakumva umuntu ntibamuzi kubera amazina baba batamenyereye ubwo nibwo babimbwiye umukobwa wanjye ndayimubwira we yahitaba nk'umusaza urumva umwana w'imyaka 10 aba ari mukuru ndamubwira ati rero Jose ntago na uwabitubwiye nawe ntabwo abizi rindira mu gitondo ndajyayo kuko nta bushobozi nari mfite bwo kuhita njya ako kanya ubwo rero nibwo mu gitondo nahise nzinduka ndagenda ariko nkumva ko ndi busanga ari muzima nkumvaga ndi busanga ari muzima ndarana umutima ukomeye ndavuga ati oya byanga bikunda ngomba gusanga ari muzima narazindutse ndagenda ndangije ngera ku bitaro ngeze ku bitaro nese mitera kuri agence ngeze kuri agence mpita mbwira abaganga ati rero twabuze umuntu wacu ariko nta makuru dufite ahamya neza ko yashize mu mwuka none naringira ngo menye gihamya neza ubwo banyereka umuntu unjyana muri moroge ndangije kuko amazina yamubwiye arangije aramunyereka bonaniwe mbonye ariwe numvise mbabaye cyane ndavuga ati mana yo mwijuru koko ibintu byose yambwiraga kwari ukunsezera numva nyine ndababaye noneho mbabazwa no kuba amaze iminsi ibiri muri moroge ntarabimenya ko yitabye imana numva ndababaye cyane nkavuga se yaba ari na filime ibyibura bari ku nyina ababyibura akabatapfuye mbese numva birancanze ubwo rero nibwo bene wabo nabo bahise bitegura baraza barahadusanga ariko ubwo mama nari namubwira ati rero ntutabaze ntimujye gushaka aho bamushyingura kuko ndabizi ko ari muzima nta kibazo urutaremera ko yapfuye kuko n'umukobwa wanjye namubwira ati wowe urindire njye ningerayo ndahita nkwihera igisubizo ubwo nawe yasigaye atuje avuga ngo aguma baza mukecuru ati mama ntabwo arahamagara ubwo rero nibwo nawe nahise muha igisubizo kuko urumva niwe yari mukuru ubwo urumva yitabye imana umwana mutonya yari afite imyaka 3 ukurikiye hari ine undi ari itanu oya umwe yari afite 3 undi ine undi 5 n'uw'icumi umva ko abo batatu bari batonya ubwo rero barahageze bamaze kuhagera ubwo mu rugo bakagoma bakampamagara bambaza ati se umurambo murawuzana ese wasanze ari byo urumva nese mbaha amakuru ko nasanze ari byo ubwo bene wabo bashakaga kumujyana i Nyamagabe
ubwo kuri ubwo naho mu rugo kuba mpamagaraga ati se bimeze gute muramuzana cye ntago mumuzana najya gutera intambwe ngo mbabaze nketa mbyibakirwa nibwo numvise none umwe ari kuri telefone avuga ati se murashaka kumujyana Nyamagabe na madamu we ntago turaganira ubwumva ibintu byashoboka nibwo naye se mbyumva mitanye ndambwaga ati rero turamujyana aho muryango wiwuri aho mubana biwe bari niho turi bumujyana mana imuho mugisha arangije arabyemera ubwo rero nanjye mpita mpamagara mu Rwanda bwati rero turi bumuzane ubwo twariteguye vuba turagenda abana baramubona urumva umukobwa kwiyakira byaramunaniye ubwo turangije turamushyingura tumajije kumushyingura urumva rya deni ryaburaga amezi atanu ngo ryishyurwe ubwo barangije barambwira ati amadeni tuzagufasha abana amashuri mituweli minerivare tuzabigufasha ubwo barangije baragenda bamajije kugenda nibwo mu kwezi kwa mbere amagitabye imana ndategeza ko nge numvaga azagaruka akavuga ati ahantu koko narimbasize byari bimeze gute nta nkambwa ati se wowe ahantu waruri muri imisozi wumvaga abana koko byari bimeze mbese nkumva ni nka filimi mbese izahita isohoka aho ngaho wabyibazaga baramushyinguye yitwara mushyinguye numvaga akazagaruka kuko numva aragiye koko kumva ibyo ntago bishoboka waramukundaga cyane abo tujye tubona usanga babana badakundana mugabo waramukundaga cyane cyane yari afite urukundo rukazi kuko yego baravuga ngo ntazi bana zidakumanya amahenga yego ariko yari umugabo uzi gusaba imbabazi yari umugabo uzi gusaba imbabazi niba hari ikosa yakoze agapfukama agasemba ati nyaboneka rwose mbabara ibintu ntago bizongera ntago bizasubira reka satani ni mubi satani ntago bashaka abantu bubaka rwose ndakwinginze yari umugabo uzi gusaba imbabazi yari umugabo uzi gusaba imbabazi umuso kumushyingura bamumanura mu mpfa icyo wibuka icyo gihe muri wowe wari umeze gute uvuga ngo aho ngaho narakomeye narakomeye kubera yuko se ndarira abana aho ngaho narakomeye ngira umutima wo gukomera ariko hahandi ho kugera mu rugo uri wenyine uri hahantu wenyine nta muntu ukubona urarisha uko kayuzuza nta muntu ukubona ubwo rero nibwo haciyeho ukwezi kwa mbere ukwa kabiri hashira amezi ane babandi bavuga ati amadeni biki n'ibiki nta urasubiza amaso inyuma bavuga ati se abana bihagaze gute ese amashuri bimeze gute ese numva nta muntu usubiza bakwemereye bose ko bazagufasha yego ntibaba bagisubiye inyuma yego ubwo rero nibwo naganirije umubyeyi wanjye ndamubwira ati rero aya mafaranga ntago yabona ahantu ava reka njye kuyashaka umubyeyi wanjye Imana imuha umugisha urumva gusigara n'abana bangana uko nguko nta kintu cyo kubagabura afite uko nta samba afite n'ibyo ahinze n'ibya bindi uri burye ariko ejo n'ejo bundi ugakenera guhaha ubwo abana yemera kubasigarana mbahagurukamo guhaguruka mu bana bangana gutyo urumva ntabwo biba byoroshye ni urugamba ariko nafunze umwuka ndabati ndahagurutse ndagiye ubwo abana baramurwarana abana baramusonzana abana umva mbese ibintu biba bibi cyane ariko umubyeyi wanjye ni umuntu usenga akavuga ati Imana urabizi abanjye narabareze barakura ariko mbarira mu buzima bubi buri wese agira uko agenda kwishakira imibereho none izi mfubyi rero Mana zigusize imbere njye ntago nabishobora tutse ari kumwe nuvuga ngo ibyo yatekaga byose yarabanzaga agasenga agura Imana ushyiremo vitamine zose zitunga umwana akabyibuha agashisha akamera neza ubwo rero narahagurutse nze naho ikigali ndakora nkoze ukwezi kwa mbere kutaranashira ubwo urumva rya deni ryari ryageze ariko ubwo nsubiye inyuma kuri ya mafaranga batanga yaguje umwe wa 200 nese muhereza ijana wa wundi w'ijana na 20 muhereza 40 arangije asigara 80 ubwo rero nibwo mama yavuze ati rero ngiye kureba umwe wa 200 n'ugora numva ukuntu tubiganiraho aragenda ambwira ati ejo nyabone kumbabarire urabona ukuntu byagenze pe amafaranga ugumize aya ngaya ntugire ayandi wandika ambwira ati rero ntabwo byakunda ati amafaranga igihe twahanye cyageze rero iyo igihe kigeze nawe urabizi ni ibintu uzi ko amafaranga bongera bakayakuba ambwira ati siko kubona ukuntu byagenze reba bari abana afite reba yemeye kubahagurukamo
wakwihanganye ko kukambabarira ambwira ati rero niba udashaka yuko amafaranga nyakuba erekana ingwate mama aramubwira ati ikintu afite niriya nzu yonyine n'ubwidakoze niriya nzu yonyine afite kandi nta handi hantu afite ubu urumva naguye ingwate kuriya nzu ko nanjye ntazi ngo ejo byanyenda gute cyangwa nawe ejo byagenda gute ubu koko urumva wabo mbaniye ambwira ati rero ubwo niba nta ngwate uremera amafaranga tuyakube ubwo amafaranga barayakobye arongera ibihumbi 200 abaye ibihumbi 200 ubwo mama arabimbwira abimbwiye mpita numva noneho mbaye nk'umusasi ako mubyeyi akambwira ati mwana wanjye jya usenga ambwira ati Imana nizo izakwishyura amadeni n'izakurera abana n'izagukora buri kimwe cyose wifuza ati ndakwinginze jya usenga ntago nahitaga muhakanira narikirizaga ngo waze Imana kuko ibi bintu ndi kwigaraguramo ubu buzima ndimo ubu koko nirihe sengesho nasenga ukanyumva ahubwo kugira ngo mvuge Imana ngahamagara umutware wanjye nkambwira intambara zose ndi guhura nazo ibigeragezo ndimo nkambwira ukuntu nahagurutse mu bana nkambwira ukuntu abana bari kuburara nkambwira ukuntu ibikoresho by'ishuri byancanze nabibuze nuko ubwo nyine nkarira nkuzuza wowe mubwira ko yitabye Imana uri ku isi nari ndi mu kazi ngo nyine nkashaka nk'ahantu njya nkiherera ako nkumva ko nyine ari kunyumva cyane nkabona ka kababaro ndi kunyuramo kose ko ariko byumva ukihanagara ubundi ugasubira mu kazi yego nkumva byibura umutima uraho ko wasengaga kuki umva ugomba kuvugisha umutware ntuvugisha Imana hari igihe kigera ukahita wumva ucitse intege nuko ubwo rero nibwo byageze aho ngaho ubwo urumva abana barasonza buri cyo kubagaburira urumva amadeni barayakubye byabaye ngombwa ko ka kazi nkimura ashaka kandi ako nako nkageraho hata urumva ko bari bamaze gukuba ayo mafaranga haciyeho icyumweru nahinduye akandi kazi umubyeyi wanjye arampamagara nuvuga ngo iyo yampamagaraga nahitaga ngira ubwo nkabate koko kuko abana bararembye mbese nkajya mvuga ati byanga bikunda hari undi bari bumbwira ati birarangiye nkabwira Imana ati Imana umbare rwose sinsubire kuri ryarimbi mva nkabwira Imana iryo sengesha ati ririyarimbi sinshaka kurisubiraho ubwo rero umubyeyi wanjye arampamagara ambwira ati se wamenye ibyabaye ndambwira ati oya ati nzu yafashwe n'inkongi y'umuriro ubwo aho naho numva ndi mwenda kwasimbura ngo kuki ibi byose biri kumbaho kimwe kiravaho n'ukwezi kutarashira ikindi kikaba kiraje ubwo ibi ni ibiki ubwo nari ngiye kwitegura numva ko wenda hari bagiye kumbwira ko bari mu bitaro arangije ambwira ati we ubuzima tubayemo ni bwa bundi atari ko nta muntu n'umwe wakomeretse ati ibiri mu nzu bimwe byangiritse atari ko bimwe byarokotse ni ukuvuga ngo akaba turabizi niko kaba kabari muri salo ikintu cyo kitetseho ni televiziyo ibindi byose bikaza ariko ibyuma ari byo biteretseho ni ukuvuga ngo hari ukuntu yaguraga DVD cyangwa se decoderi yagira ikibazo akarambika aho ngaho akagura indi ni ukuvuga ngo icyari giteretse kuri ako kabati cyose no kwimuka umuntu ajagaraye uva ati iby'ingenzi ugashyiramo uhera kuri ako kabati icyari giteretseho icyari kirimo nta na kimwe cyarokotse icyo gihe umaze kumva ibyo umaze no kubyibonera maze gupfusha umugabo amadeni abaye amadeni abana batangiye kurwarana inzu yawe irahiye ifatwa n'inkongi y'umuriro iki cyumvise umeze gute icyo gihe nahitaga numva nta bwenge mfite bwo gutekereza nkumva nta bwenge mfite bwo gutekereza nkumva sinzi naho mpagaze mbese nk'abasa Imana kuko ibi byose biri kumva nzageraho numve muri njyewe mbasha gutekereza cyangwa bizageraho numva abana batuje bavuga ati natwe turiyakiriye se mbese ibyo nyine nkumva nta gisubizo mfite nkumva nyine ni intambara ziri kuza ziyongera ubwo rero ubwo urumva abana babaye nk'abasaza bavuga ati televiziyo ya papa iragiye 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 ni ukurumva nyine nabo barahungabanya ubwo rero ibyo nabyo bimaze kuvaho hari matera twari dufite iyo matera tukihimuka kubera ibintu byari byijagaraye twabaye nk'abayegeka aho muri sala baje bose bakayibona ariko akimara gupfa bose bakayikenera ngo ninyubake ndavuga ati ntago nayitanga umubyeyi wanjye nawe arambwira ati rero iyi matera wayitanze ikatwaho ikagabanya amadeni ndavuga ati Imana yo mu ijuru ati ntago nayitanga pe kuko iyo matera mu gihe twe turi kubaka yaforomaga icyumba akavuga ati kiriya cyumba ni icyacu niho tugomba kuyikira yego ubwo tumaze no guhimukira kuvuga ati se iyi matera wahita yikoreshereza igitanda
namukatero babure kubanzukire wowe nta kibazo nukira tuzayikoresheza igitanda ubwo rero matera bose batangira kuyihiga iyo uri mu kigeragezo babashaka ngo kugira ngo hagire icinjira ahubwo gisohoke ubwo rero matera umbyo wanjye ambwa ati wambaruka yitanga amadena akagabanuka ndamugatoya ntago nayitanga ubwo rero urumva ko inkonje umuro yari ivuyeho haciyemo ikindi cy'umweru wa wundi wa 48 na wabaraje amaje kuhageraganiza mama rero ati rero murabona nge ntago nigeze mbakobera ariko naringira kuganiriza umukobwa wawe ampiriya matera kuko matera bampaga ijana bakama n'ibihumbi 90 nk'abate ntago nayitanga ambwa ati wo muganirize muri ra 80 mundimo mumpire amatera hanyuma bihuriremo ati hanyuma akomereze kuri wa undi wa 200 dore no guhahira abana byibura wenda byazamworohera mama aramuka ati rero gutanze naramwinginze iri amatera nari nabimubwiye ariko yarabyanze ntago yayitanga ubwo rero nibwo umubyeyi wanjye yampamagaye arambwa ati rero wa undi wa 80 nawe yaje ati rwose wakabyara wambabariye matero kayitanga ati dore ko watanigeza kuba ati hanyuma byibura ugakomereza kuri 200 dore aje nguhe igisubizo kuko numvaga guhamagara Imana bitashoboka numva nta nubwiri no kumbona kuko hari gihe kigera wareba nk'ikigeragezo uri mu kibazo Imana urambona ese mu mazina uranze ese nk'ibi byose ndi kunyuramo uri kubireba mbese ugutemera kubimbaho ukabona mbese nta nubwiri no kukubona nta nubwiri mbese ukabona no mubibaramo ntage kubona ubwo nambwiye ati mpisaha mbitekerezeho nuko ndangije aho kugira ngo mpamagare Imana ndongera mbwira umutware wanjye ndambwiye ati umutware wanjye ibi bintu ndi guhura nabyo ibi ntambara kuva wagenda ari amade naho naniteze byaranze ti none rero iriya matera ngiye kuyitanga turabizi nta kintu nakora ntakubajije atariko iriya matera ngiye kuyitanga ati ntiwumve ko ari umugore w'ikirwari wasize cyangwa se w'igicucu nabuza yandi mahitamo mbese ngiye kuyitanga ubwo mbese urumva kari agahinda kenshi cyane ubwo ndangije nibwo namajije kubimubwira ndambwira ati nawe iyo ubuhari pe wari gukora ikintu ubona gikwiriye kandi urabona nta yandi mahitamo mfite ubwo nese mpamagara umubyeyi wanjye ndambwira ati rero nta kibazo yitanga ariko wumve ngo iyo matera yarambabaje nabyo mu byambabaje ubwo rero matera amaze kuyitanga mu kazi naho nari ndi mbona ntago bigumye kumera neza ubwo urumva nari nsigaranye wa wundi wo kwishyura 200 ubwo nubundi nabonye yakubye ndavuga ati nubundi rero reka njye mpahira abana banjye byibura nzaharanire kuba icyo gihe yampaye runaka ideni rye ritakirimo ubwo rero nibwo nese mpamagara mama w'ishuti ye ndavuga ati ndangira akazi ndabona aho ndi bitameze neza ubwo akazi yarakandangiye ubwo ariko ubwo nabwo bwari umugambi w'Imana ubwo barampamagaye barambwira ati baduhaye nomero ati se akazi urumva ugashoboye ndambwira ati akazi ndagashoboye nta kibazo turumvikana umushahara bwa mbere numva sindi kuwemera twumve ubwa kabiri barampamagaye ati we uha umushahara watwatse twabyemeye ubwo rombaye igihe cyo kuntegereza icyumweru Imana kubera Imana barabyemera Imana ibaho umugisha ubwo icyumweru gishize sinagiye ndabwo ati rero munyihanganira iminsi 5 nibwo mbona naza kuko amadeni numvaga ari menshi nkumva ayo mafaranga nayo ntago nayasiga iminsi 5 nayo barayemera nabo Imana ibaho umugisha bumva bantegereje icyo gihe cyose batanzi ntabazi ariko barantegereza nuko wenda twihuse se waje kwishyura ya madeni ideni nararyishyuye ideni nararyishyuye ideni narirangije muri 2022 na kabiri ukwezi kwa gatandatu ukwezi kwa gatandatu byose rivamo nibwo ideni narivuyemo mbwira ukuntu wenda Imana ishimwe ko ideni warivuyemo mbwira ukuntu waganiriza ku mugabo wawe akimara gupfa n'uyu munsi wacyaganira nawe oya ubu ngo mpamagara Imana nkavuga ngo Mana ibyo ndimo ibyo mbese urugendo ndimo urarubona wicaraga waganira gute n'umugabo wawe waricaraga warahagararaga
ukamubwira uti nubwo udahari wapfuye niyo nariko niyo nabaganije amye mugenzi wanje ntago yashoboraga kumenya ko mbirimo ko nabivugeraga mu mutima nafataga ishoka nk'iyo rosa ubwo amara yabagari yose kuburyo ari kuwo turi kumwe adashobora kuba yamenya agahenda ndimo ikintu wakundaga kumubwira utajye wibagirwa cyasubiraga mu kuganira n'umugabo wawe utari witabye imana yitabye imana kiri umwana nawe yagiye kiri umwana mukiri mukiri abajene mukiri bato ikintu wakunda kugarukaho umubwira n'igiki ikintu nagura nagarukagaho umubwira akenshi nuko twajyaga inama twajyaga inama no kwango urumva no muri ubwo bwubatsi uri kubyumva uko byagenze byose twajyaga inama none ikindi kinanira n'ukuntu nkurikirana ibindi biganiro nkumva ukundi izindi ngukuntu zimeze ari byo Pastor Senga igihe cyose yigisha avuga ngo mumenye gusaba imbabazi mumenye gusaba imbabazi gusaba imbabazi bituma urugo rugira rugenda neza rero nanjye natekereza ukuntu yakundaga umuryango wiwe natekereza ukuntu igihe cyose yaharaniraga kuba nta kintu twabura hari natekereza ukuntu abana nta kibazo bagiraga ahari kuko ni imbuto ntago nari nzi kuzihaha niwe yagendaga akazigura kamera nkurangura akaza agasoka aho ngaho urumva hari ibintu bimwe na bimwe nagendaga nibagirwa kubera ko we yahitaga bikora niwe wabyikorera yego bimwe na bimwe akaba ati aha ngaha cyangwa se hari nk'ukuntu uri gukora nk'utuntu aho ngaho wakwikomeretsa ati bati ni ibiki koko mbese akumva ntabwo ibyo byakabaye iyo ibyo byose wabitekereza kuba noneho agusize agiye mbese ukumva ni ibintu kwakira bidashoboka nirihe jambo yakundaga kukubwira n'uyu munsi ujya ukumburuka wenda wamusabaga ngo ndifuza kongera kurimbwira ni nk'irihe gusa urebye ahanini ikintu cyambabaje kuri aho wenda navuga ati byibura iyapfa turi kumwe hari ikintu yari kumbwira kuko akenshi yaravugaga ati ndashaka gupfa turi kumwe ndashaka gupfa twicaranye akabikubwira gutyo yego kuko urumva no kumurwaza nta hantu najyaga ariko agiye gupfa muratandukana turatandukana wenda hari wari umugambi w'imana nta wamenya ubwo ribyo nabyo birankomerera cyane wumvaga ko hari ikintu aba yarakubwiye yego warabyakiriye se nibura ko yagiye atakubwiye ijambo yashaka kukubwira gusa muri iyo minsi amajije kugenda muri iyo minsi amajije kugenda kuko nawe urumva ntago yishimye kubera ko agiye muri iyo minsi tutari kumwe ariko bajya bavuga ngo kurota umuntu witabye imana ni bibi ariko nasanze atari bibi wenda biterwa mu buryo wabibonye muri iyo minsi yaciyemo nk'icyumweru twaraganiriye yarapfuye ariko mbona ni muri metero ariko ibyo yambwiye ntago byo bipe n'abandi wenda babyumvireho yarambwiye ngo nahise mubwira uburyo abantu bamwe na bamwe baje kumushyingura mubwira b'ingenzi arangije arambwira ati hari amafaranga nari nabitse wayabonye ndamubwira ati amafaranga nayabonye rero numva yuko wari wayabonye se muraganira gutyo mu nzozi kuko muri icyo cyumweru amajije kugenda bimwe barabimwibye ariko hari ikoti yari afite n'imana yaririnze ayabika ukuntu ayabika ukuntu agenda ashyiramo impapuro ku buryo n'uri bugereho arabona ko ari nk'impapuro agacika intege yabikoze cyagiye se agiye gupfa ariko yari mu bitaro ari wenyine aravuga ati wenda ayangaya umugore wanjye araza kuyabona kandi iryo koti ryari ryiza kuko mu byo batwaye rwose bari kurijyana ariko imana ifite ukuntu ibigenza none se mu nzozi wamubonye ubona ameze nk'umuntu nka mbere muri metero bisanzwe ariko ntabwo twari twegeranye izo nzozi wumvaga utakanguka rero ubwo wumvaga umeze ute ubwo nabonaga ari nk'ibisanzwe kuko mbese yari ari muri metero gutya ari kure yanjye yego ndambwira ati rero mubwira abantu baje kumushyingura b'ingenzi urabivuga ubwo arangije ahita ambwira ati se amafaranga nabitse warayabonye ndambwira ati narayabonye ubwo mpita nkanguka ugikanguka si ubwo wumva gumeze nahise numva yuko wenda muri uko ko kugenda gupfa yaravuze ati wenda arategereza aya mafaranga azayabona ese nyayo ntibari buyibe nuko nahise mbitekereza ngo se ntabwo wese utekereza ko wenda umugabo wawe mwakundanaga cyane muri ubwo buryo nk'uko bitubwiye yagiye ababaye kuko yari yaragusabye ko azapfa muri kumwe
ntiyapfa muri kumwe ngo kubwira iryo jambo rya nyuma wagiye utekereza ko yaba yarajyanye agahinda gusa ubukurikiyeho nabwo inzozi narongeye ndazibona ngaho yego yego narongeye ndazibona hanyuma ubwo muri kwa kundi nahoraga mubwira intambara ndi guhura nazo ngo ndongera ndamubona arangije aram ndambwira ati koko reba ukuntu abana nabahagurutse kuko akenshi namubwira gukuntu abana ntababamo kandi yakubwiraga ngo uzabiteho ubwo nkambwira ukuntu abana ntabarimo nkambwira ukuntu manuka bitenze arangije arambwira ati wowe guma mu kazi nta kibazo guma mu kazi nta kibazo mama arahari yego ubwo aho naho numva ko nta bintu bibi tuvuganye yego ngaruko birakomeye cyane reka tunagane ku musozo w'ikiganiro cyacu reka tunagukomeza kubwira ibyago wagize yitabye imana ryari ayitabye imana muri 2020 we yarafite imyaka ingahe 12 yarafite imyaka ingahe 35 wowe warafite imyaka ingahe nifite 33 mwari mukiri bato cyane ukomere cyane wapfakaye uri muto cyane iki kigushegesha ko wapfakaye uri umwana gutyo ikintu nuva ngo ikintu hani na hari kinananira gukurura gukurura nuva ngo nko guhaguruka mu bana urumva biragoye kandi nakabaye mbicayemo biragoye guhaguruka mu bana ukabasiga kuko ubu njye mfite imana yo gucuruza ariko icyo gihe ugiye mu byo kubara ibishoro ubona nabyo ari imbogamizi navuga ngo wenda inzu nzayikore nk'uko yabyifuzaga ibyo byose nkabona akazi ni ukuzakaba muri ibyo byose gusa uwo nsenze nkaba ati mana byose mbisize mu maboko yawe imana irahari wenda ikintu nifuza kubaza tujye tugane n'abagore benshi ugasanga akubwira ko nyine urugo rwe wapiye umugabo ni mubi wowe watubwiye ko umugabo yari mwiza no kwitabye imana ibyo ubivugaho iki umva abagore bavuga ko ingo zabananiye abagabo ingo zabananiye ubivugaho iki ikintu nabivugaho naho nigeze kuvuga kuri Pastor Senga ahanini impamvu urugo rwacu rwari rukomeye ni ugukora amakosa ukamenya ko wayakoze ukamenya ko wakoze amakosa kuko umupapa gusaba imbabazi ntago bikwambura icyubahiro ahubwo gusaba imbabazi bituma na wa wundi wakoshereje nawe yumva yuko ibyo wakoze koko niba wakoze ikosa emera ko wakoze ikosa mbese umusembazo mugati mutwa mushiri wanjye rwose madamu wanjye ubizi ko ngukunda yego ndakwinginze mbabarira iki ntago kizoba nicyo mwe mwubakiye umwe bwe yego kuko ikosa ryose yitagasaba imbabazi cyane kwa ati ndabizi nakosheje nawe ukazisaba yego kwa ati mbabarira amubabarira kuko rimwe yigeze gukosa ndabwira ati rero none uyu munsi ntambabazi ndibugwe nago byavamo arangije abona nta bundi buryo bwo gukoresha arangije ambwira ati atumva nkubwira ati ndabize ntago ushaka kumbabarira ariko ndashaka kugusaba ikintu kimwe ati nta kibazo ati reba harahejuru se ndaharebe iki ati harebe ndaba ati ndakamarebe ambwira ati arankubwira ati uhise ubona imana harahejuru ikakubwira ati uyu mutware ko wanze ko mubabarira kandi ari kugusaba imbabazi wayisubiza iki nkumva ni ikintu gikomeye ubwo nkahita mubabarira ati none umwakinaga iby'abana oh sorry kwe ibyo urabikumbura yego okay niki kindi wenda twihuta kindi ukunda kumukumburaho ikindi nkunda kumukumburaho ni nkuko nk'inshingano zose bo zabaye zanjye yego kuko nko nk'iyo mvuga ngo mituweli ni njyewe buri kimwe cyose nkabona ni njyewe ibyo byose bituma mpitamo kumva yuko ngo ati nyine nuko ntakundi komera cyane gudanse kubwo ibyago wagize ukiri umwana muto cyane reka n'abantu bari kumva bakwihanganishe bice muri commentaire bice none no kuku yagira ubashe gukemura ibyo bibazo urimo ubashe kurera abana bawe ubishoboye ufite ubushobozi bwo kuba yafasha uyu mubyeyi upfaka akiri muto cyane ni ukuri tubikorana umutima wose ukumva umutima wawe gutegeka kubikora ntiwezite ntujijinganye kuba wamufasha mu 500 mu 300 mu 10 mu 100 byamubera nawe akabaho niba imana yaragu
yaraguteye iteka fasha no nukeneye ubufasha nabuto vuga nimero yawe goda eh nimero yanjye ni 078 rimwe amazera abiri rimwe gatanu n'eshatu yego iyo niyo nimero goda ndaza no kwishyira hasi kugira ngo wifuza kumufasha amufashe kudakomera kandi wakoze kubana natwe mu kiganiro inkuru yanjye eh murakoze cyane yego